Yes, ni byinshi tuganirira hamwe tukaza kuba tubabwira ngo bimeze bite gusa kuri iyi nshuro ni indirimbo yitwa ni Forever ya The Ben. Amakuru yakomeje kugenda acicikana kuri iyi Noheli nyine yamaze kuba irangira ku munsi wo ku wa mbere hari tariki ya 25 z'ukwezi kwa 12. Indirimbo ni Forever ya The Ben yaje gusibwa ku rubuga rwa YouTube ibisa nk'ubugambanyi ngibisa n'ubugome bwakorewe uyu muhanzi The Ben, nk'uko abantu benshi bakomeje kugenda babitangaza, haba bakoresha imbuga nkoranyambaga zabo bwite ndetse no ku bitangazamakuru bigiye bitandukanye. Tugiye kuza kureba inkuru n'akayihatse, ese byaje kugenda bite kugira ngo indirimbo ya The Ben ni Forever yaririmbiye umutambukanyi we Miss Uwicyeza Pamela ize kubisibwa kuri YouTube imaze kurebwa na miliyoni 1,600,000. Ndaje mbikuvira muzini muzingo ndetse mubwire ngo byaje kugenda bite kugira ngo ive burundu kuri YouTube. Ese iyi ndirimbo ishobora kuba yagaruka? Verite TV tuje kumenya amakuru nyuma yaho uyu muhanzi The Ben yitabiriye igitaramo cya Israel Mbonyi cyari kiriho kirabera hariya muri BK Arena, yahaserutse neza cyane rwose. Ibyo kuba indirimbo ye yasibwe kuri YouTube ntabyo yari yitayeho ndetse nta n'icyo yari yigeze abitangazaho. Abakunzi ba The Ben nimwegere hino babwire uko bimeze. Abenshi bavuze ngo ubu ni ubugambanyi bwa coach Gael ndetse na Bruce Melodie. Mwabantu mwe mbazaniye ukuri kwizewe kandi kuzira ibihuha, ntabwo njya mfa kubeshya, ntabwo njya mfa kubeshya. Abantu benshi bakomeje kugenda bagira ibyo batangaza. Ni inkuru ubona ko yakomeje kugenda yandikwa ku bitangazamakuru bigiye bitandukanye ku Nyarwanda, birumvikana iyi nkuru aba ari inkuru nyine ya showbiz, ibitangazamakuru bimwe n'imwe bigiye bitandukanye. Iyo igisohoka inkuru nyine bahita bayisamira hejuru kugira ngo bayitangaze mu bambere ku Nyarwanda, bahagize icyo bandika ku gihe nabo nyine shami ry'imyidagaduro bagize icyo bandika kuri iyi nkuru ko ni Forever ya The Ben yasibwe kuri YouTube nyuma y'igihe gito imaze kurebwa na miliyoni 1,600,000. Imaze kuza mu ndirimbo eshanu zarebwe na miliyoni mu gihe gitoya ku uyu muyoboro wa YouTube. Ubundi nk'ibisanzwe mbere gato yuko tuza kubiriho birakekwa byaje gutuma ko iyi ndirimbo iva kuri YouTube, nk'ibisanzwe kugira ngo indirimbo ize kuba yasibwa kuri YouTube, yuko wenda iyo ndirimbo uba warashishuye beat, wenda ugashishura beat nk'iyundi muhanzi kubera wabonye itwika, noneho uwo muhanzi akaza kuba yakuripotinga. Iyo akuripotinze YouTube hit isiba iyo ndirimbo ya kuri nyine kuri shene yawe. Ariko nabwo uwo muhanzi atakuri potinze YouTube ntacyo yagutwara, burya nayo ntabwo igipfa kurenganya abantu. Ikindi nanone ni ukuba harimo amashu warakoresheje amashusho y'undi muntu, kandi iyi ndirimbo ya The Ben mwarayibonye ni full music ye, ni amashusho ye yibereyemo. Abenshi bakomeje kugenda bavuga ati yaba yakorewe ubugome akaza kuba yaripotingwa, ariko ndaje mbahereze ukuri kuko indirimbo ya The Ben iri full, iri full. Abantu bakomeje kugarura mu majwi coach Gael ndetse na Bruce Melodie. Reka nze mbahereze ukuri, Bruce Melodie na coach Gael muze kubavaho rwose. Twagiye tubibona cyane mu gihugu cya Tanzania ku muhanzi Bruce Melodie. Ni kenshi cyane ku uyu muhanzi zimwe mu ndirimbo ze zigiye zitandukanye zagiye ziva kuri YouTube hanyuma zikongera kugaruka nyuma y'igihe gito. Nyuma y'igihe gito ya rwose ukabona indirimbo ye yahise igaruka, kandi byari byavuzwe ko ngo yaba yasibwe kuri YouTube. Hari amakuru Verite TV tuje kumenya mu gihe gito ya rwose gisiziye iyi ndirimbo imaze gusibwa kuri YouTube. Kuri YouTube mbere yuko mbabwira amakuru mashya kuri iyi ndirimbo ya The Ben yasibwe, abayizi neza akurikiranwa n'abarenga 256,000 kuri video 12 ze ziri kuri uyu muyoboro wa YouTube we. Abenshi bamushinja kuba ari umunebwe. The Ben afite indirimbo nyinshi zarebwe n'amamiliyoni, aho nk'indirimbo afite yarebwe cyane wavuga ko yagerageje kurebwa ifite hafi miliyoni 7 mu myaka 7 ihamaze. Indirimbo ni Habib imaze kurebwa na miliyoni 7,700,000. Abenshi bavugaga ngo iyi ndirimbo yindi ni Forever yaririmbiye umukunzi we ngo yashoboraga kuzirenza ndetse ikaba yanagera muri miliyoni
nyinshi cyane ntago nziza umubare yari kuzagira ariko bavugaga ko yari kurenga n'iyi habibi yo ikaza kuba ya boostinga ikagira ku rwego rwo hejuru rero hari bimwe biriho biravugwa ngo birimo biravugwa ko hari bamwe ngo mubagize timu ya Theben cyangwa se timu ya Theben nyine ngo aba ngo babyumvikanyeho kugira ngo indirimbo nyine bayi analysting nyine bayobongere bayisubize muri private ntiyongere kugaragara kuri YouTube akaba aribo bayikuyeho hari ukuntu ushobora gufata nk'ikiganiro washize ku YouTube channel yawe ukacyaka uburenganzira bw'uko abantu bakibona kuri YouTube channel yawe ariko kiri kuri channel yawe itasabye kugira ngo uyisibe rero biriho biravugwa ko na Theben ngariko baje kubigenza kugira ngo nibaza gusubizaho iyi ndirimbo yabo izongere iplayingwe cyane nyine ihita ikundwa ngabantu baze kuba bafite amatsiko yo kureba uko iyi ndirimbo yagarutse ku muyoboro wa YouTube benshi bakomeje kugenda bavuga ngo ubwo Theben aherutse ra mu gihugu cya Tanzania akora wayi na Theben na Diamond iki kintu ngo nacyo ngashobora kuba yarakigiye muri Tanzania ngo rwose ku bushake bwabo ngakaba ariho bafashe indirimbo bakayigira private deni hanyuma ngo bakazaza kuba bayerekuza kugira ngo bitangazamakuru imwe na imwe bikomeze bigende bivuge kuri iyi ndirimbo nyine nibayerekuza izongera ica gahigo itumbagire ku rwego rwo hejuru yes nkuko nababwiye aho nababwiye kinyarwanda za yabagize barishye bakabyandikaho gusa abantu benshi nabo bakomeje kugenda batanga ibitekerezo bigiye bitandukanye gusa twe turaza ku kinyamakuru isimbi naho babyanditse naho nabonye bagerageza kubitohora aho nabonye bagize bati nyuma yo gukora ubukwe indirimbo ni Flever ya Theben ngati yahimbiye umufasha we uwikeza Pamela yamaze gusibwa ku rubuga rwa YouTube iyi ndirimbo yasibwe nyuma yuko mu gihe gito yari maze guca gahigo ko kuza ku rutonde rw'indirimbo nyarwanda eshatu zarebwe inshuro miliyoni ku rubuga rwa YouTube mu gihe gito kugeza ubu ntiharamenyekana byinshi ku isibwa ry'iyi ndirimbo yari kunzwe na benshi ni ngurutyo ku isimbi banditse bitangazamakuru bimwe bigiye bitandukanye ntago byagiye bigaragaza uko byaje kugenda ng'iyi ndirimbo ya Theben ize gusibwa kuri YouTube ariko amakuru agera kuri Verite TV ngo yuko rwose ngo yaba ari timu ya Theben baba bagize batya ngo bagasiba ngo Prito bagafata iyi ndirimbo bakayigira prive kugira ngo uzagaruke itwiga ibintu byose ni marketing bamwe mu bakunzi cyangwa se bamwe bamaze kubona iyi nkuru bakomeje kugenda bagira icyo bayitangaza wari waje agira ati abanzi b'urukundo undi agira ati impamvu nuko uwikeza Pamela yanze ko yakomeza kugaragara muri iriya ndirimbo bahite bafata umwanzuro wo kuyisiba badashidikanyijeho pe ni ibitekerezo by'abantu niho ndasoma undi yagize ati biragoye kumva ni Flever ya Theben yasibwe undi yagize ati views buying nyine nka TV views zaguzwe ashatse kuvuga ngo ni views zaguzwe ngo nibyo ngo bimukozeho bibutse ko wende ikindaza kukibabwira dusoza inkuru amafaranga yakoresheje akodesha convention center kugira ngo ibere mu bukwe undi yagize ati bayisiba nta ati bayisiba ntibikuraho ko iri muri phone yanjye kandi pole kuri my role model Theben undi yagize ati barashaka igumane umwimerere undi yagize ati wasanga ari igishishwa undi yagize ati nukubeshya nge ndimo kuyumva musore wowe wanditse comment rwose indirimbo ya Theben yasibwe kuri YouTube undi yagize ati abisi ni ati nababaya kabisa undi yagize ati Theben asanzwe agura views ubwo YouTube yamuvumbuye irabisiba ntimukigize nkana undi yagize ati ibikira none se YouTube yabikoreye iki cyore yatangaye undi yagize ati nishake ibyo bindeba hiki ibitekerezo by'abakunzi bagiye batandukanye ndetse bakomeza kugenda bagira ibyo batangaza gusa natwe tukimenya amakuru ntabwo twabyizeye ahubwo kugira tubyizere twaje kunyarukira ku YouTube y'umuhanzi dusanga indirimbo ni Flever rwose ntayihari yahavuye burundu kwibutsa ko kugira ngo akorere ubukwe muri conventions
ngo yaba yaratanze afaka yabo ka miliyoni 30 z'amafaranga y'u Rwanda nyenyemera duseze aha ngaha turaza kugaruka n'andi makuru ari buze kubagezwaho mukomeze mbwira ibihe byiza.